umugabo yashatse kunsenyera kuva kera ariko abigezeho kuri final ubu ngubu umugore nta kintu namukorire umugore mu ruterera rwo kuri uyu wa mbere tariki 13 z'ukwa 12 2021 nibwo uyu mugabo Simiyo yafatiwe mu rugo rwa Muhima Michel uzwi ku izina rya Mike ngo ni nyuma yaho Muhima Michel yaravuye mu kazi mu karere ka Rubavu yahamagara umugore we ahagana ku isaha 5 n'igice bikere saa 6 z'ijoro ngo umugore akamwuka inabi ibyatumye ajya gucumbika ariko akazindukiriwe mu rugo kugira ngo arebe icyatumye umugore amubuza gutaha ngatungurwa n'uko yasanze Simeo yiryamaniye mu cyumba n'uyu mugore akayezu Odeta wari umaze igihe gitoya asezeranye na Muhima Michel natashye ngeze mu rugo hari nko mu saa 5 z'ijoro umugore ntaragera mu rugo umugore yitambwira ngo nushaka usubireyo ngo uko nuza turaserera urugo rwacu ntagariro ginike ndavuga ni simple possible gusa turaserera n'umuntu hari ikintu twabadufa wenda kirenze duserera ariko kubera uburenganzira abagore bahabwa muri iki gihe ndavuga n'ubwo umugore ndavuze kuriya ashobora kuba ari zanzoga bawe anywa yasinze cyangwa se hari ibindi yishingikirije ariko reka ngi ntanga amahoro nkati imodoka nsubirayo njya gucumbika ariko nteganye yuko ndi buzinduke mu gitondo nkari ibico kintu kiri gutuma umugore ambwira ngo turashwana ningera mu rugo ni no gutaha mu rugo no gutaha mu rugo birancanga cyane ngo aho naraye nazinduse mu gitondo saa 11 n'iminota 10 mbangeze mu rugo direct nkigera mu rugo ninjiye nakomanza abana baranyengurira ku gipangu ndinjira mpageze ngeze muri salo nk'ibisanzwe mbona inkweto z'umugabo muri salo byibazaho biranyobera ngiye mu cyumba cy'abana ngo ndi ko hari umushyitsi waharaye mbona nta mushyitsi waharaye ndabaze nse umuntu waraye hano muramuzi bati ntago tumuzi mwamubonye se bati ntago twamubonye bigaragara ko umugabo yitwikira ijoro ajya kuza ubwo ikintu nakoze niki nahise njya mu cyumba cyanjye kureba madamu aryamye mubaze nkigera mu cyumba cyanjye natunguwe no kubona icyumba cyanjye ahubwo gifunze kandi tutajya tugifunga bitewe na sekirite y'abana inzu yacu nini tuba dutegeje wenda kumva ko umwana yahamagara yagira gute umuntu akabona uko yabyuka yihuta wenda akajya kumureba noneho ngiye mbona icyumba kirafunze ibintu bitajya bikorwa ngibazaho umwanya munini biranyobera ndakomanga nkomanze numva umuntu w'umugabo harimo umugabo nubishyiramo umuntu w'umugabo ndavuga ni hano harimo umugabo nta yinda feri irimo ubwo ngiye guhamagara ubuyobozi mpamagara itangazamakuru mpamagara abantu bose mu rwego rwo kugira ngo ntahungabanye umutekano no mu rwego rwo kugira ngo mbese numve ko neze n'ibigiye kuba byose abaturage babibone ubuyobozi bibone muri rusange kuri ubu ngubu hakurikiye heke uyu mugabo ubwo wari ubizi ko asanzwe aguca inyuma cyangwa asanzwe aryamana n'umugore wawe uyu mugabo rero ubundi uyu mudamu tujya kumenyana ngo yari asanzwe aziranye n'uriya mugabo bari amashuti basangira mu bubari umugabo yitwa Simeo niba niyibigira niba iri niyibigira Simeo menya ari niyibigira cyangwa niyibizi Simeo gutyo ngo ni umwenjenyeri akora ibintu byo kubakisha njya ngo wenda namuze kujya uraza kumwereka abaturage barasanga bamuzi ubwo akajya akunda guhamagara umugore wanjye nkabona nimero ngira ngo nigeze kuguhamagara mbere ndakubwira ni hari umugabo wohereza umugore wanjye amafoto yambaye ubusa yirirwa mushuka agira gute kandi ibyo ntago ari byiza muri rusange ngende ndabizi ko abagore bashukika ariko uriya mugabo yararengereye cyane gusa n'umugore nawe aba yabigizemo uruhare kuko ntago yatanga karibu kandi azi ko urwo rugo rw'undi mugabo ubwo ibyo wambazaga rero tumaze kumenyana n'uwo mugore yarasanzwe aziranye n'uwo mugabo ariko ndavuga nti ubwo ni kwa kundi wabuziranye n'umuntu ariko wabona uwo mwubakana ukavuga ati ubwo abona nari nziranye nabo ndabakatiye nibwo umugore yambwiraga ngo ni mwambike impeta vuba vuba tukimara kumenyana ni mwambike fiancaye niba mfite gahunda yo kuba twazabana nawe mwambika fiancaye ndayimwambika rwose imwambikira muri hoteli de Pirene hari haruguru hari abantu benshi gusa amakuru twanahawe n'uko igihe twamwambika namwambikaga fiancaye ahubwo ngo umugabo yahaje twe tuhavuye aryama muri zanda bo ngo araryama ararira amarira ageza hasi nkomeza kubyibaza ariko nkabona uyu mugabo azansenyera tu umugabo nkajya nanjye ubwanjye nkajya muhamagara mfite ama message twandikirana wambabari ukandikira umugore ukuba ku rugo rwawe nibwo naje kumenya ko nawe yatandukanye n'umugore ngo afite umugore batandukanye ubwo simbije uko byagenze niko ntago nize nkurikira gahunda zabo ariko uyu mugabo nkajya nkunda kumwiyama mu rugo rwanjye biranga pe none imana ku munsi wa nyuma impaye igisubizo mufatiye mu rugo rwanjye mwese murabibonye mu rwego rwo gutanga amahoro rero njyewe umugabo ubwo ararusigaramo
nje ndigendera umugore warajyana n'umugabo cyangwa urava mu rugo ubasigire n'urugo barajyana cyangwa se barusigare ariko gusa giyewe arone uyu mudamu iyi nzu mubona hano nje uyu mudamu tumenyana yarafite akazu k'ibyumba bibiri na salon nakano hari nka ibyumba bitatu nakanegisi kamwe none ndavuga ni aho kuyango twubaka handi kandi gusaba ibyangombwa kubona uburenganzira n'ibiki byose biri kudufata igihe kinini ubwo tugiye kugusezerana ivanga mutungo tugiye kubana nk'umugore n'umugabo mu nzu kandi nawe akanyereka urukundo akanyereka ko nkunze neza nafashe amafaranga nari mfite dusenya yanzu n'umuyobozi uramubaza inzu yari hano ntagariye turayisenya nyisenya mpereye hasi inzu ndayubaka yose inzu ndayirangiza turangije gukora inzu ndavuga nubwo sheri ubwo turangije gukora inzu meze neza nta kibazo ubu twakurikiza hiki umudamu aravuga tubwi cyakurikiraho wenda ubwo twakora mariage ibintu bikihuta bikava mu nzira duhita dukora mariage mariage nabwo yankose amafaranga atagira ingano kuko ibyinshi nge numvaga ari umudamu nisanzeho ni umudamu wenda nasanze yaragize ibibazo bikomere by'urushako nkuko nange nigeze mbigira ndavuga ngo uwo mudamu tugiye kwibanira ubuzima bwe bwiza rwose uyu mudamu mfitanye abana nta mwana twe twagirana gusa numva avuga ko atwite siyo ko nta nagiye amyo ko simbizi ariko arabimbwira nange nkabibona n'ibimenyetso nkabibona ko atwite murakoze ubwo kwageraga ku isa 12 twasanze umukuru w'uyu mudugudu ndetse n'abanyerondo babaza uyu mugabo itamuteye kuza muri runo rugo akingura icyumba nka nyiri urugo rwose yemye mu gakote k'imbeho avuga ko yarazaniye uyu mugore akayezo deta umuti akarara ahubwo Mu ijwi ryuje ubwishongozi bwinshi uyu mugore wasambanywaga akayezo odeta avuga ko isezerano yasezeranye n'umugabo we Michel ngabifata nk'aho ari anniversaire yari irimo kuba ngo naho ubundi byo yakoze yabitekereje biriya mfata nka anniversaire yabaye Anniversaire yabaye. Hadu ateke imitwe gusa. Mhm. Umva nshaka. Kuko ndi mu gihugu cy'amahoro. Sibyo? Ku ruhande rwa Mihima Michel avuga ko atari bwo bwa mbere uyu mugabo Simeo usanzwe ari umwenjeniyeri ashatse kumusenyera urugo ngo dore ko yarasanzwe anasohokana umugore we mu tubari dutandukanye two mu mujyi wa Kigali kuko yitwaza ko ari umunyamafaranga umugore yayimenye atandukanye n'umugabo bafatanye mu nzu kuko bari mu kabari muri Kaizen ariko ngiye muri Kaizen nsanga barangije kuvayo ageza hatugirana amakimbirane turatongana umugore agira umujinya afata televiziyo ikubita sarishwanyuruza ubu ibi ni ibihombo uyu mugabo anteje mu rugo rwanjye mu byukuri uyu mugabo yashatse kunsenyera kuva kera uyu mugabo yashatse kunsenyera kuva kera ariko abigezeho kuri finale ubu ngubu abaturage bavuga ko ibyakozwe na Kayezo Odeta bidakwiye ngo dore ko ari ukwambura agaciro abadamu nkuko bamwe mu bagore batuye muri aka gace babitangaza aya ntako bibaho ahubwo mutahabaye ngewe icyo nakora ndumva namukwita kintu ubu mvite hano ntotanye n'uburyo ki naba nabuze n'akazi abo badamu nuko bajya bumvikana n'abagabo babo kuko buriya hagati yabo haba yenda haba hari ikibazo kuko kibaye kidahari uzi ko umugabo yagiye safari gushakisha wabuze aho aherereye kuriya nta cyizera abantu baba bafitanye iyo umugabo yagiye guhaha utegereza amahaho ntago wamuca inyuma no kugira inama ababyeyi rero nyine bakajya barindira abagabo babo uko ni ugusebya ababyeyi polisi yaje kuhagera ahagana saa tatu n'igice bishyira saa yine z'amanywa bajya muri iyi nzu n'umukozi w'urwego rw'ubugenzacyaha RIB aho bamaze iminota igera muri 25 tutamenya ibyo barimo baza gusohoka
yaba uyu mugabo Simeon ndetse na Akayezu Odeta bacungiwe umutekano nk'abayobozi bakomeye cyane. Komanda wa polisi ya Jabana abuze itangazamakuru gufata amashusho dore ko yanashatse kumena ibikoresho by'akazi. Ubwo uyu Akayezu Odeta na Simeo bindizwaga mu modoka yihariye bahamagariwe, ubundi polisi ikabacungira umutekano mu buryo bukomeye cyane. Oya amagabo, oya akona kubishuti rwose mbabari fotora uri mu kazi ndi mu kazi iyi fotora rwose rero kugenda nihore Ibi byaje gushengura abaturage bavuga ko nta kindi kishi nyuma y'ibi ari ruswa yatanzwe n'uyu muherwa Simeon usanzwe uri umwenjenyeri, basaba ko ibi byakagombye nabyo gukurikiranwa. Amakuru mashya tuzamenya kuri iki kibazo tukaba tuzayagarukaho mu makuru ya Chata BTN TV mu murenge wa Jabana mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali. Ndindahiro Valence Papi.